uri kubona bino bintu bya LGBT bisigaye bihari yego na LGBT ari na LGBTQ nibyo ara LGBTQ eh natwe show busy yacu yaba DJ sigaye meze nti yabanze none bisigaye bitani niba se umuntu asigaye kubwira ati ngewe mfite izina abyo mufite ufite mfite sorry ufite byo urabona ko nawe arakubushubuze eh ban ejo naho ejo aragupfukamisha ejo kujyane gukora mariyoti nibajya bakora nako kano kugira ngo bamenye ko umuntu niba azi gukoresha ikintu azi no kukestara let me tell something ha barahari umuntu ubuse nka ndagurugero Brian Fataleni Leni sinzi niba urumva Leni ni player bacurangira iba irukwayo deki mwe kwayo indu kwayo mixer nayo biri ukwayo ngo birakwa ngo byananiye ntungire niki sakune niye se mwana wallahi nsanga nacyo nshimwe gicamitse kandi mu DJ kandi arimo kujya kureba abakiragaga mu makazi agashaka abantu bazarya imbaraga z'abandi ese n'ubyumva wowe nusubwa niba uri mu DJ menya kubuzi ko byicamekera menya kubuzi ko nyine set A to Z gucana amashyi wabona nyine batazi no kwicana arabyuka aguze laptop ati ngiye nabaye DJ runaka Yes, reka nangire mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kubwa neza mu muri mudukurikiranye muri benshi mbabwira ngo tubifurije guhaha mu karongo mu byo mukora byose ndetse tubabwira ngo turabasuje mu mudukurikirana muri hose ndahera ku bantu bari mu Rwanda abantu bari mu ntara zitandukanye zigize u Rwanda mwese turabakunda kandi dukunda ibitekerezo imutugezo nawe twakwibwirwa gusuza abantu bari muri diaspora cyangwa se bari hanze y'u Rwanda abantu bari muri Amerika abantu muri za Canada abantu muri za UK abantu muri za Nigeria abantu muri za South Africa abantu bari mu Burundi bo ni benshi cyane mwese turabasuje ndetse tubabwira ngo turabakunda cyane kandi mujye mushyiraho commentaire kugira ngo tujye tumenya ngo ibiganiro byacu tubaha bimeze gute cyangwa se birabaryoha ise niki twakongeramo kugira ngo dukomeze tujye tubana nawe umunsi ku munsi njye nitwa Mwere Jason nijye mukomeje kujya mubana nawe mu biganiro bitandukanye mbabwira ngo mukomeze mukore subscribe kugira ngo ukomeze ituzamure umuryango kakanya ndi kumwe n'umusore wa dread ubona ko ni inzobe ntago ari igikara ufite umubiri rwose utabyibushye cyane wambaye jezi ya Paris Saint-Germain chakora mu fana we cyangwa se akaba yaraguze t-shirt yawo bona ko umusore utuje cyane bamwita DJ Starboy umeze gute meze fresh meze fresh ufana Paris Saint-Germain njye ndu mufana wa PSG ariko birazwe ikipe ko muri iminsi ngamateka yayo yagize ra ngo na amateka iri kugaragaza bimeze bite byase birashoboka nase se umupira widunda bizamera mwejo bundi jo nibwo nabonye aperi yaguza abakinnyi bari kuvuga ngo ahantu yagiye muri Kenya muri Kenya ra bintu y'umupira yagiye muri Tanzania none yaguza abakinnyi bajya muri batanu bavuga ngo mu by'ukuri ngo ikipe nitaza n'insinzi ngo muzamufite ibibazo bikomeye cyane ubwo rero dutegereje kubona insinzi uyu munsi ifite umukino iraza gukina n'ikipe yitwa ibintu bya football bisaba kugira ngo mbyiteho ntabwo nkurikira football cyane ariko amakuru ngendanye mbona nyine ubwo niyo bahari kandebera kugira ngo naza kubeshya abanyarwanda ibintu byo kubeshya abanyarwanda ntabwo ari byiza azi mu Rwanda ufa niho ubundi yewe mu Rwanda mfana agasogi ya kenisi
katurebera naza kubeshya abanyarwanda bikankora iyo mbabeshye koko bahita ba umva bahita bambwiza ukuri Sko biraza kunkuraho ako nago naza kubura makurusha uko byangendekira kose ikine ni ikipe mu Tanzania se oya ye yo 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 inuza ibyanye n'imikino mu Rwanda ibikora ngo tabyagezeyo twizere ko igikosi kizata ikigara ya PFC ihagarariye u Rwanda muri Sakafa Kagame Cup yageze Dar es Salaam muri Tanzania azabera irushanwa rizayitabirwa n'amakipe 12 yose urumva ko amakuru mbanyagezeho cyambere na makuru abakinnyi bo nabonye bafite amazina akomeye aze kutatubwiye ikipe bikina ikipe cyastawe naje gusanga na bino bintu byaza kukugura kandi wewe kandi ari byo ruhere reka ndebera mbabarize mbago ngiye mbagomba gukora research bagomba gukora research wa mfura utazatuma mbeshyanirwa na kandi babandusha amakuru siporo nago umva nago nakwirara kabisa ariko shareka ndebe internet nanjye ko nzi kuyikoresha neza nanjye nzi kuyikoresha neza internet nago yangira ubwo match score ni short time uyu munsi apeje afise araza gukina ni yitwa Black Stars ni muri Kagame Internet Club muri group ya C baraza gukina ku isaha yasanga hari ubwo 20 nisangahe abantu bazi kubara amasaha neza isaha ubwo ni saa 2 bino bino nago gucanga yagoranye nago njye gucanga Demasaha 23 nisangahe. Kangahe ni saa 5. Ah. Wewe. 23 nisangahe. Saa 10. Amonye ibintu. Ese uga segondere nago ziko tunanga nisa. Kibarabaswa. Nisange reka mubwize ukuri ngi kintu nzi. Nge nyivuga nkuko nyize. Rimwe nisangahe. Ubwo rimwe ni saa 7. 13 zo nisangahe. Nyine iyo byeze hejo 13. Ntangira kuvuna intoki. Ari ka mubuze ku bino naga ari ngenge nyine ngiye bibaho. Ariko arande dufitanye iki kibazo. Kuriyo niba bigeze ngo kubuye ngo sambire ubanze kuvuga 13, 14, 13, 13 ni sangahe. Ubu ni saa 7 nyina kuka niko ubundi iyo bigeze iyo birenze 14. Dore turi 15. 17 ubu ni sangahe. 17 ubu saa 11. Ndetse ni 17 cyangwa 15. Ino ni ubu hano harimo kangahe? O gatatu gatatu. Oya cumi oya yarabwiye ko yamuyawe. Oya ubu ni cumi. Ubundi iyo yabaye mu gatatu ziba ari z'ijoro ziba ari saa cyenda z'ijoro. Ibyo ndabizi. None wowe kukibigira ku manywa se. Ikintu mba mvuze ni iki? Hari niba ari 24 hours na 12 amaza 12 na 24 hours nyine umva byo isaha ikomeza kubariraho nyine hejuru. Hey. Ibyo reka tubifeme. Uyu mugabo ni umu DJ yatangira nshyira muri siporo bitangira amakuru ngiye kuyapfupfunyura ndayabonye yarambije cyuya birangira ngiye mu by'amasaha nabyo ndabigize mbigezeho reka tujye mu kazi k'ubu DJ ubu DJ mu Rwanda bwifashe gute kuri ubu urebye biraho nyine kuri ubu urebye nyine biraho ni hasi hejuru ngo kakazi ariko nakungu kajemo ishyamba none se shamba se shamba ntaraho ritaba ko byatangiye ari bizima bikarangira byanga cya kugira ngo uze kudutangira ino story tuyivimbize wenda nanjye wenda turaza kugira twenda tunaganira kuko nanjye nsinjya nanjye ndipfana mbafite byinshi nanjye navugaho ariko turebera hamwe iyo mwoga mukora mu Rwanda uteye gute ese umaze kugira ku kiye kigero ese abo ukora bwo bajye bavuga ngo nukurara amajoro gusa ariko ngo nta kintu winjiza ugasanga ngo abawukora nabo akenshi nyine niba abandi bahora nyine bikundirira ibintu byo kugira ute ni ukwinywera inzoga
usanga ubwo busambanye ngo butaburamo umwuga wawinjiye mu ryari okay ni kuvuga ngo njye ubundi umwuga kuwinjiramo neza biri kariyeri nawinjiyemo neza 2019 iri nitangira ariko muri kariyeri ariko mbere yaho ubundi hari ikintu mbere ari ibintu byabagaho by'aba disc bana yego bana ba disc bana sinzi niba bazi bano batanga amafilme none nabona abantu benshi abakire benshi imbere nibo bikoresherezaga azi kwicurangira iki iyo vacu so nubu hari aba DJs navuze amazina yabo benshi ariko batangiye uwo muziki ari aba disc bana ibyo ni ibintu bizwi nta mashuri yabagaho mu Rwanda yo kwigisha iki gucuranga icyo gihe umudije wari urundo uzwi sinanaro n'abamama bari bamuzi ni yari bisoso yego bisoso ni uwa kera bisoso ni umwe kavukire rero uyu mudije nawe bitaga reba ba bisoso wasaje ko bumva nawe bari aba disc bana bari aba DJ bari aba disc bana ba bobu bandera ba Ibenshi bakiroso ba DJ ba K John ba K John bari bose bari aba DJ kirageze nibajega mu kabari bagacuranga ari aba disc bana banishyuza ibintu bajega bagira bishyuza amafaranga y'ubu disc bana ku ma street bana nyine nk'ibyo so noneho abantu uko abantu bo bari babitangiye kera bo bumva bavuga kwicururiza filme akigira mu kababa bari gucuranga mu nijoro tugiye banacuranga ibintu by'ama dance karaoke by'ibintu by'ibigande nyine by'ibyo ku maso Rwanda ngo mu gande baramuhaye ngo baramuhaye nuza karibu bacuranga ingande ngo naraha bajya ngo twabaga ibugande kuko najaga nawe mu peti bano cyuri mu petero ku nyinya byaga gucuga ku pawano hano cyane za Remera za Corridor hariya inyo byabaga cyane utanakandagiramo so nge abonzi ndebera abonzi nabonye urugero bano ba bisoso ba kiroso ba kejo bose nyine bo kubashaje nibo bacuranga icyo gihe mu tubari nta bintu bya timetable nta bintu bya player bya controller biriya byuboya umuntu ashobora kuba yabigiraga yari bisoso kuko niwe wari uzwi rega kuko cyane ko bahise bamuheza n'akazi nyuma aza gukora no kuri za televiziyo y'u Rwanda of course ubu ngubu maguma zaguma niwe wabagurima kenshi zigitangira nta wundi mu DJ ubuse ni ndende wajyagamo ntawe so no nk'ubwo abantu bagenda babimenya ko bihari buri muntu nyine akura hari icyo akunda ubikunze ufite iyo laptop icyo gihe yabaga ari umu DJ ukazi umuntu wabaga ufite laptop kiragiye bro uwo ni umu DJ yabaga ari umu DJ ebana ajya mu kabari akavuta urindi uruzi ukavuga fokozi gukaraga yanuza ngo acici oya bete gise bara ikaragaga iba nta kavuta cyo muri machine yana gukangaga ubwo ya scratch ingishaga machine okay ene umudundi mu DJ wanya ubu mu DJ wanya agomba kuba ari zira vacu bindi ravacu tanayizi nta kintu wabuze so bigenda bikura ba bisosi cyo gihona nibo bari bariho yego aribo bari hiti bano ba undi muntu wigeze kuba ariko akwe nako cyo gihamenyekanye Omari sinzi ni umuntu. Ako nubundi yari team imwe nabande. Nababisoso. Ubari barakoza akazu. Bari barubatse akazu kabo. So nyuma yawe bigenda bifata indi ntera haza abantu ba Arayo kubwira ndi muntu ariko abinje beje bundi. Nyine bagenda bazamuka gace gace abaje tujye kumva twumva haza abarenzo. Barenzo ni mukuru muri la game. Turaza kumugira ngo nibo wigishije na DJ Philipita. Ni kimeze nk'icyumba bakamuteka amaho ngaho akarwana nabyo yide kuvuga ngo bino guturikanye wahira amaho ngaho nta nzira yabaga isohoka yo gufungirana birayo bane n'agabaga DJ box bwajya ngo ni nk'icyumba bakabaga bubakiye ibikoresho ugasanga nawe nico cyumba baguteretsemo DJ rero bakomeza DJ rero kajya kumutunga intoki yariyo mu cyumba cyawe wawe uri mu gufuka umvuka bwahagerana bamutirikaga noneho hejuru cyagiye uri kubona nibo batumiraga ba Eric Sindiri bakigezweho bakitoko bari abajama baziranye na ba Medi byari ibindi generasiyo irakomeje irazamuka haza bano ba bisoso baragiye batuzaniyemo n'abakobwa ngo ni babene ngo ni babushiki babo eba asiye muri nayo muzi
Ndio ni byabaye na trend cyane bavuga ngo muri umushiki wa bisoso gutyo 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 gutyo. Akisa tuvugana amakuru mana nta muntu kibeshya abanyarwanda. Nta muntu kibabeshya bro. Icyo giye wari karagaga nawe? Nje nari umwana n'ubundi ni gutya nyine utembera kuko nje nakundaga n'umuntu ubu DJ bro. Ariko nta hantu nari mfite nje namenera. Nari kumenera ise. Nari kujya gushaka bisoso se. Cyari bigo. Na bandi nzo ni bari ni bahuraga nawe. Umuntu nataka nisanga yo yari kiroso buri. Ako nawe nyine eh bro. Ni cyashase. Yeah, udafite mu ngacinga yenge banze ugende mugurire byeri amere. Nago byakundaga. Nyine nagari gaciyemo nyine ibyo ngibyo ko nuko nuko byo byagendagamo bi straight man. Ako kicije bako bacyo. Nose nago zindirimbo zaga zisohoka zanditse ngo DJ Kiroso. Yego. Gusanga indirimbo umuhanzi yikoreye yanditsemo DJ Kiroso cyangwa gusanga yanditsemo DJ Bob. Bob bwo nawe yacuranze mu tubari. Kera hano zazaga na ite yari bo bayoboye. Uzameze duje ni bategura ibitaramo ugasanga hariyo ba nyine nibo bari kubikontrola. MC yari uwo bita kamerewo. Kamerewo ndamuze. Eh nico je nibo ni kuvuga nibo bari wewe game. Kuza kumushaka rero ngo umubone. Wabo kumubona kuri zo ndirimba ndetse ko umuntu byari ikosa. Hari kumukura ise nabakurenzo ntibari kumubona nkansko so nyine ukajenda utuza generasira zamuka haba haje buriya ba bita ba kebo sinzi niba umuziki kebo DJ kebo ubwo asigaye bibugande eh hari undi mu DJ nawe warurenze waruzi ibyo gucuranga ibintu bya reggae ibintu bya reggaetoni bitaga DJ Africa eh Afrika aracyahari uramujene yararenze arahari umukuru naye bwo musaza agara asaza cyane ariko arahari DJ Africa arahari wada n'ubu ngo bara hano ngo umuntu abona ko asaje bigeza ariko arahari still aba ari kumwe ico gihe ari na ba fla sinzi no muzi fla naye najya gakumva fla eh bara bose na ni ntuzimwe yego ni generation imwe ariko iza nyuma ya bisoso ko generation ya bisoso yari bakiroso ba bobu ba kejo bora ba kejo ni yari umudije nawe bazi zizo hari pacino ni yari umudije ari pacino so n'umuzi nawe abani nga filime yego ari umudiski bana nawe yarabikoraga ariko we yarafite na sound nko mu makwe akaya yarabyikoreraga byose ushaka gusanga umuntu afite ngo bafure ebyiri nizo zikora mu bukwe zabaga ari ebyiri ubukwe akabwikorera nyine buri kintu cyose ubwo nyine na zizu na yimune nari muciye ubwo nyine ni generasi imwe nabo bose generasi igenda ikura hazamo ubwo naba Omari babajemo gutya imbere na ba Kebu nabo iyo ni indi generasi kandi y'abantu bakuze nibwo hatangiye kujya haza noneho kujya bacurangisha iki ama udukontrola tuno duto ubu ngubu tugura nka 600,000 gutyo ugatumye Dubai ariko sinzi yego aba baza muri iyo kana bwo ari two tuntu bakoresha n'uwo wakabona n'injoro kari kwaka bro kikaraga ati mana mwami mana kari kantu byibuze nge nzagakoraho gute usaba iki kuko urabona iyo bwoze umuntu ngo bro wenda kiriya gihe tuvugishwe kiriya gihe ntashaza ryari rihari yego ntashaza ryari rihari kuko umuntu yagufataga kwigisha vaco buriya bro nabonye naravuze se ibi bintu ubundi ko mbona biri kwanga niyagira umukecuru nanganiriye n'umukecuru mu gihe muri vacances nzajya mba nibereye hano kereka nanjye ni baningire filime umukecuru agenda ngurira desktop ariya y'amamashini bya deli niba ubizi binini rebana nterekera aho ngaho muri vacances nkisha nyine nako kava cumva ntabwo kaburamo nkaya nirirwa mcyondana nako ngo numve yuko wenda umunsi umwe bizakunda so bro birakomeza bimera gutyo kukajui baningira ku gafilme nabyo nyine ariko aricyo uziyo bakwamagara ngo DJ gikome magara bro kome magara gusa nabo ko numva nyine binezeje muri njewe ako none nagera handi ndi kubona wawe n'uri gucirangira ya public nyine nkumva kanu kije inyore kajemo agashe nkuri andushiki ntago kari kubura byo kuko umwe cyaje umuntu bagafite laptop bara bajema bagafite ama laptop haba haje ano buno bu controller bwo USB kabiri nubundi buri munsi yabo gucyo nyine gafataga n'amavaco batangira kujya aribwo bacuranga none uko kikabona ninjoro ukabona kubona nagakubita kavuga ati wallahi iyi niwe mu DJ kabisa kuko ubu ngubu ubusebe ni bande ubu nta nubwo bakizikoresha benshi kuko ntago mperuka kuzibona abenshi ntago bagikoresha bafite ama new version nk'uko wumva ngo
urugero rwa telefone nkuko umva ngo bahaje new version ya telefone runaka cyasotse yingi ibirenze ubwo yayindi kandi yego nazo niko ziba zimeze niko zigenda zisohoka mu byiciro kuko hari ziba zirenze hejuru nyine so bigenda byaho guca abantu bagenda bakunda ubu DJ n'abatabyumva nyine hari abagiye babikora bakabikundisha n'abandi urabona ara nkaba nabona na ba Diaro ni Diaro nana ba Diaro nabona ba kera Diaro na ba kera ari undi mushuti wari umushuti wa Diaro bitaga nuza DJ wate Drew oya Alex asigacuruza Alex naye ndamuze asigacuruza ama telefone Dubai bamwita ndera asigacuruza ama telefone Edwin Edwin yabivuyemo bose gacuruza telefone ngo Dubai ngo byaje mishyamba yamenye ubwenge ntabwo natwe mudushakira kandi kazi akazi ko se kugafite twikomereze ubwo byo birazamutse abitwaga ngo bari abanyamakuru banye bibayemo aba DJ nabo abitwaga ko bari aba DJ nabo birangira batangiye kujya baba bahanzi urumva nuko uvuga ninde muntu utazi Philip Peter akora mu kiganiro bita Sunday Night ari we munyamakuru kuri icyo kiganiro twaramwumvaga ari ubusumba Mike Karangwa na Mike Karangwa na ba ari icyo kiganiro cya show busy ndumva nta muntu utazi Sunday Night icyo gihe hari muntu utazi Sunday Night yakira jeze nta muntu utayo harimo bagikoramo n'abari aba ba Brazil muzogeye harimo kiyokoramo ba Sandini Sheja bakira cyane hari kera rukumva si tumuzi nk'umunyamakuru se yego n'uso subaka kanya mu muzi nk'iki umuse ariko ni umudije akaba n'umunyamakuru umudije akaba n'umunyamakuru niyo mpamvu mubwira rero hara biba hari aba sinagusobanura gute ubundi buri muntu agumane kariyeri ye ariko n'abandi bashakiye muri kariyeri zabo cyangwa uyu munsi ngo irondo ryivanze n'ibisambo abiretse ibintu byakomeye n'ose ubu ntabandi banyamakuru ziba ba DJ cyangwa aba DJ bigize abanyamakuru aya barahari none se nyine ukumva so rero man haba reba ndaguha urugero hari umuntu se uta none reka nkubwire ikintu cyaje kiba okay zana se zagiye zirakura abantu bose babyumvamo babyisangamo none wagiye ndavuka ikintu cyiki nyine bimaze kuba saga gutya nkaza nka kureba nkawe nkavuga nti se mwibunje nawe nta kuntu twakigeze twikorera timu yacu nge nawe yego ubwo hari se havuka ubwo hari hariho icyo gihe hari hariho Platinum DJs ya Bisoso aba hari harimo Omari harimo Ira bamuzana avuga ko ari sister we nkuvuga niba nk'urugero uyu munsi Bisoso yakoreye hano afite kandi na hari Ira uyu munsi arabara aho ngaho Bisoso gihe hariya Bisoso ze habura nk'iminota 30 ndumva tutanga vininga zimye ibyuma abamenye ko yaje ayo ngayo barayariye akabara yariye yego ukumva haze baba bashatse nyine hari ikintu cyagiye gishaka kubo kikene wa icyo gihe haba urundi rugero rwa nk'urugero bamira sibyo nyakwigendera aruhukije no mu mahoro he's a legend turanamwuba so ya nabo bari bafite team yari nakomeye cyane n'ubwo bimenye igihari yabagamo yarimo ba DJ Marno yari irimo ehe irimo Marno ubundi nibo abari barimo Marno Toxic na Mila nibo bari bazwimo cyane havuka ya DJ Pius yitwa 1K Entertainment yizingiyemo abantu abafite umuyobozi bitwaye umusenari nari cyane ni igikundi cy'abantu bizingiyemo babaga babaye nyine za Kampala cyane n'abagandi abavutse ubwo ni abagandi abarundi ni abanyarwanda ubwo abanyarwanda yari ya Marno Toxique na bamira nyine n'abandi ubwo tutagiye tumenya ariko ngo bari abana bo mu ngagari ngo yari timu y'abana bo mu ngagari nose ubundi ubona wari wabona Toxique acurangira uziko uriya mujama ni umuhanga pe ku rwego bishobokaho nta muntu ushobora kujya ahantu yakoreye mwita be honest niyo wafata Renzo urugero dufate Renzo cyangwa se Renzo dufate ndende n'ubundi cyangwa aba bana ba DJ nyine bande ba Drizzy bande n'abo bose tuzi
ukamujana mu kabari toxique arimo cyangwa se ahantu toxique kwanza n'ubwo toxique ageza mu tubari gutya bira mpango ntagajyaza muri amuti sibyo agacuranga indirimbo ijana indirimbo kuvana n'ahantu wigeze umva mu buzima bwawe kugira ngo umenye aho yaturutse ugafata nka telefone ukavuga ati se cyakora basi indirimbo ibaho ariko aho utari kuziva ibinga ukabona hari umwana bro wavuye iwabo bamuzanye muri vewe azi iyo ndirimbo yose ayivikagera wowe Nyamirambo nurana yumva Nyamirambo kimisagara za bibyo mukazagariyo ntazo bazi ajyo ntago beshye kabisa nange barambwiye ntazo bazi toxica ashaka gucuranga indirimbo ijana kandi nange nabyumvishe nigeze njya mu kabari yakoreyemo navuyemo na vibe kunkabona bandi nkabona bro wowe uricero gafata niba ari byeri yawe watse niba ari fanta yawe watse niba ari akajika yawe niba ari akakomande yawe bro wowe twagezeyo cyaje ntago twe twakagira n'amafaranga hajye wasonokagara no wenda n'umwana w'umukire cyangwa se umuntu wawe wagafashe ukagenda abandi ukabona bo barimo kunywa amanuza amaki ibintu by'amarikeri ayo kugira ngo byoroshye ugafata Heineken icyo gihe Heineken yari narenze ukajya mu kabari kwari mu ndi mu DJ wenda mushaka mutanganya skills birashoboka ariko akabaye acuranga indirimbo ijana nta nimwe urumvamo kandi nawe uritwa ngo urumva kandi twa ngo urumva DJ ubuse bose aho ngaho zamukomve gute kandi bose we akabona audience ye akabona irishimye kandi bose yabonye audience yishimye se ni gute atamuha amafaranga aba yakoze wuri cyanyine ukuri cyo kwigwa mu gani wa mucamo yo bibereyemo urazi shaka ucanga bitkire mu bana bo mu bana bo mu ngaka mu pago urazi shaka gushira mu ngaka bro ni atari wowe mani ziriya urabona nkora mu niga ni umuntu ufite skills kandi atiratana yego cyakora kabisa ngo ari hambo cyane nago nago turabona ngo tuganire ariko ngo ari hambo cyane ari hambo wa mushatsi mu kamuntu ko mwumvugana ya ntacyo ntago yabura ko ntago ari hambo ari sociable rukumva si mbira sibyo wari sakora amasho hanze ukumva za za Belgique za takinje numva bagiye hehe na hehe za Dubai ariko sindumva mu itangazamakuru bavuga ngo toxique yagiye hano waya niyo byakwandikwa ariko ni wabona nko kuri Instagram ya post navuga ayambutse inde cyangwa se aragiye Marno aza simu munsi se Marno mumenye hasoka ino ndirimbo yo ngo ni ntuza Mbappe cyagiye Mbappe asigaye yaragize nanuza na ari kumwe na active ni ukuvuga ngo nusu kiriya gihe Marno shamwana hari igihe usanga imbabura y'iwanyu yaratse cyangwa se ibyawe byaraguhiriye aho ugasanga ntabumi nose ndakubwira bro kiriya gihe yagenderaga kuri toxique si wamwigishaga se niba banabanaga hano Kicukiro yego si babanaga mu nzu imwe Marno wicine ubundi icyo koze yakuye musinga byabishobora inde Marno cyakora agiye bamwe bamuje afite ijwi no kuririmba biba amapiano turi outside biriya ebana aje abaye mu DJ abaye muhanzi byose arafata byose arabikoze kandi ari hari umwana ushobora gufata ukamuha muzana Marno ukabajyana for example nko mu kindi gihugu batabazimo bose usanga Marno ntawe uhari yabuze burundu yego mu kanya turaza kuza kubikora noneho nk'ayo nk'umuntu usanzwe ubazi tugende tubagereranye kugira ngo tuzitaza kubeshya abanyarwanda hoye iki gihe turimo reka nkwereke njye ngiye kujya nkwa ba DJ babiri yego babiri yego sibyo fata toxique fata Marno ni sitime imwe ntajya kwa toxique wajya kwa toxique utitenga umuntu afite femi imeze gutya femi imeze kwa kugira ibyo byose ushobora gusanga n'abantu bari kwa toxique ushobora gusanga abantu b'abasirimu of course hari ushobora gutanegera ni reka Marno nawe bibi na story arambwira ngo ushobora guza uko ngo mbere ngo toxique yajya gakora ngo n'amahose party yaba uri amuje teguraga kuri za Riviera za kizose abana ba Riviera niho bagiye kwirebera toxique urumva kandi ntago amenya ugasanga ngo umwana ngo yataye telefone ngo ahantu muri icyo gitaramo bagiyemo umwana mu gitondo ngo akaza ngo bakamweza telefone yayitaye ubwo nibaza ngo nka Marno nkano yateguriye show irubavu wateye telefone ngo wasanga mu minota 2 wayabona ase kuri kugira iminota 2 wavuze
yite izi zizwi tubishaka urekuru yongera urebe hasi eh hayo wabukibona eh bana ushaka kujya kwire kurasi bayisemye baye wabaye baye yayitegurira tuvuge se sinakubwira ye yayitegurira hano hani nyamirambo n'urugero wakuna mu telefone cyo kwire busanga igeze mu mugi yacurujwe kandi cyane ariwe ya amafaranga kane yagarura kana kugurira moda rukumva rukumva fata fata aha fata Sony DJ Sony DJ Sony rukumubona hari hano rero mwumva muri showbiz bamuvuga gutse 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 cyangwa se ama interviews gutse nkumwuka giye cyuri njya numva kuri amwa n'umukobwa nuko njya kumva nkumva ngo yataramiwe inkuru isohoka nyine igitaramo cyamaze ku cyanarangiye niba ni wacuranje abantu bari muri uramu baby uramu baby ni ari muri ka zo gucurangira abasirimu sibyo bantu really respected bya danje fata Brian ana Brian yego Briane buri ya Briane namumenye mbere wende nigeze no gukira kare umubyinnyi namumenye Nyamirambo ngo yinga ni ngo yerize ngo no kubyina nabivuje ngo yiye yemeze kare umugande namumenye Nyamira uyiseka nyene ndanye bafata ukundi kuntu namumenye nzi kare umumanzu zikambivuge gutyo niko nabikeka ariko njye none sinye kora gasani city sani city sana guzi ko numudije yajya gava kuri nuza yajya stage nababyinnyi yigishwa numudije bita kanuza Kim DJ Kim mugufi gutyo yari na boyfriend wari niba ntibese eh ngo ba nkumva ngo bari incuti akanyujije uri kumva ico gihe sibyo fata Sony numwana wabanje aricara ongeraho ngo wize ariga acha abifatira skills abifatira igi yego Brian yaraje urabona Brian yaje atego abanza nyine hari umuntu uza akabanza kumukorera audience yabafana baraho ngaho eh ayafataga uno mpeti vitali DJ Lee sinzi ni umuje ndamwumva nawe nyine biraho birashekeje ariko niwe yabanzaga gufata akaza agasetinga Brian we wundi yamenye yazamuye n'umunwa Brown baby birabyo yaza kuba nk'umwe eh birabyo mu interviews byo muri covid Brown baby yataza yaza ku yataza yaza nko kwibera umunyamakuru cyari bumuhire kandi byaramuhire akaba ari kwisiba ndaguru rundi rugero rwa Lady Boss wacu Kigali nemera mama munyakazi eh ni umugore w'umukene niwe mu VML nemera mu kino gihugu uko ariyo bwabaga eba ni umu DJ ni umunyamakuru ni umu MC anita pendo eba uwo ariko anita pendo urangije ngirangije n'igihe yabikore bira bintu a byose arabizi much respect to her kwako wamuhaye ubana ari ubu MC aravutura ari ubu DJ menya na football yayo ikintu uri ariko anita pendo ano fa kuba afite uburyo bwo kuba yageramo ashaka kudatsinda igitega ariko wenda gakina iminota 5 kuko nibuka hari groupe twigeze kubamo yigeze kwandikira Brian turi muri groupe birawo bya joke atu uwo munwa wawe ukoresheje wakubyarira umusaruro yego kandi ubu ngubu yisa tuvugana Brian ejo bundi sina namubonye mu myaka 30 y'ubwigenge eh yego ngo yabaye ngo yabaye umuntu yari musari ari na DJ byose ahari yego sibyo ngaho no we mfatira Brian ufate skills afite uzigereranye ni niza Sony aya DJ Brian se ko avuga kunyine ko ari umwana nyine ngo nyine we yari terero kid ikintu kindi ano murara byababaje yatuye hafi na za Sun City akaje ano murara byababaje DJ Kim ngo akamuhugura kandi amakuru kandi ko yavugaga yuko ngo ajya no mukabari ngano yateguye ngo nuza ngo bakabanza bakamucurangira ngo akaza akajyaho ngo bagakora ngo kumva ngo biranze ngo wamudije kongera akaza akongera agashyira mu busuzi ahantu hose Brian yakoze you see arabanza abafite umuntu umubanzirizamo kugiranga abanza shuri kugiranga iyo audience aze byarangiye ku buryo arashyiramo indirimbo a dropping indi afumanure afate microphone gutyo nyine acuruza umunwa we bamukubite yareze yitahire atacuranze iminota itarenze isaha imwe nta ndirimbo eshatu yacuranga atabanje kuvuga atame ikigeri ahita dropping amanura pa nuko zashyiremo zazi n'izamaru
Bani, ibiboro biza kugera ubu. Ureshi zamuka. Noza ari bara bade. Ndose na mere muhanzi ngo pressure sigayibuzamuka. Ese yandi muzi yo kwa kimomo ni wabonye urwego rwayo yo. Ngo Brian muri beat. Brian muri beat. Ebira ni byiza yego nani batera imbere. Eh. Ibyiza pe umuntu ashakishiriza hose. Aho ura ndiwe nazagerageza no bunyamakuru. Kandi yarabaye umunyamakuru usubize ko sigakora kwisibo. Ngaho. Ikigano cyamu gito. Ni umuhanzi. Ni umunyamakuru. Ni umudiji. Urikumva? Ubwo nyine principe zose uno yamaze nayo kuzigeramo. Principe ibintu ni hatari. Niba ushaka gutera imbere man uri kubona bino bintu bya LGBT bisigaye bihari. Yego. LGBT ya LGBTQ nibyo. LGBTQ. Eh. Ntabwo mbizi nje mu magambo maremare. Yego. Nabonye bafite na flag yabo. Sibyo ari si nta muntu mention ninze nano mvuze. Ariko birahari hano nkuko ushobora kumva ngo hari abahanzi ngo n'abagengo n'aba lesbienne ngo hari aba DJ ngo hari abagengo natwe show busy yacu y'aba DJ sigaye imeze nk'iyo banze n'abantu bisigaye bitaniye. Niba se umuntu asigaye kubwira ati njyewe mfite izina abyo mufite ufite mfite sorry ufite byuma urabona ko nawe warakubushubuze eh bana ejo naho ejo aragupfukamisha ejo kujyane mari akukora mariyoti nta muntu mention ninze ubwo uraba umugaragu eh ajya kuvutura nawe uje umutwaza ibyuma nawe umutwaza ibyuma kugira ngo ushaka kugira gute kumenyekana si mari nzaguma mbenje bro hano ese ibyo bintu hari mikino bitishamba bajya bivuga kera hari umungu ajyanye tujya dukorana witwa Mike Mobo ajya bivuga cyane n'abantu nabo bakaza babyungamo bati ibyo bintu bireze kandi birahari ibaze niba mu gice mu Rwanda nabyo ibyo bintu bishobora kumubwira usabye muramenyekane afite undi muntu agendera sina ngombwa ngo wowe sibyo wowe ube niba okay yo nshobora kuba ndumu ndumu hosta w'ibitaramo bikomeye biremereye sibyo ugasanga za Dubai ndategura ibitaramo nkakubwira ni wowe dururu mu DJ ushaka gutera imbere yego ushaka gutera imbere rero gutya nyine gutya ndakurusha ibiceri ndakurusha audience y'abantu ndakurusha n'izina buri kintu cyose cyo kwitwara wowe no kwishyura inzu wanze ejo nakubwira ati dusohoke mbaze mwumvisha aba DJ barenze akujyane muri babandi n'urundi babikora eh usange baramwemera baramwamini eh n'umwami uvuga ati se ejo tayo gihugu ati senda sabwe iki uvuga ati ngo mu rugo twisangirire bro birangire bakugize gute bakunamishije wagumye wanyu sibyo bintu koko n'ukuri nge nta muntu mention ninzu ubwo nyine uzi ko yabikoze aziko mbizi ubwo nyine arabizi ko mbizi Yesu kama hezo ibyo bintu ni ayahe Nukwemera umuntu akajya bamunamisha umugabo Babyemere bareke ibintu byose babe nka Drizzy Drizzy asigaye yiriri ngo kagamenya ko yanayiriye kuri TikTok Yashaka najye kudica Yashaka najye kudica ariko yanayiriye Nase TikTok buri Drizzy nara n'umudije ndetse aranabizi ariko abonye ibintu biri kwanga kariyeri ibintu byakomeye ahitamo kwirinda uragenda akagingo ko akabona undi muntu uzamudere ahubwo akamwamamariza eh ahubwo batangira bajya mudere bamugana bamamariza ati dufite inkoko ya rwanda azarya nibira uri kumva ye urabona Lenzo na Philipita yego bakize eba bari inshuti we Philipita atazi gucuranga eba najye nawe agendera mu kwaha kwandi ni ukuvuga ngo hari harimo ibintu bibiri ntuzi gucuranga ariko ufite fame uzi gucuranga ariko nta fame ufite nyine ni magirirane bari ariko icyo gihe DJ Lenzo yamurushaga izina Lenzo Philipita arusha izina Lenzo bro icyo gihe n'ubundi Philipita arushaga Lenzo izina ni ukuvuga ngo ngende we Philipita agombaga Lenzo agombaga kugendera kuri Philipita kugira ngo abone ya fame urabona ibutare habe sel and disco icyo ni flyer iriho nde DJ Lenzo DJ Philipita susko bavuga ari collab susko bafitanye n'indirimbo se eh zigere
buriya reba nko sinze je niwe ari noza niwe wansikije mu kiganiro kuza ari kuvuga ngo ngo ni gute ngo DJ Philipita ngo akora n'indirimbo n'umuntu bita DJ Renzo none ngo muri jingo zasohoka muri mu ndirimbo ngo bagasohokamo ya Philipita none bakavuga ngo Renzo nibongero ka kantu kitwa ngo DJ n'iki ni kibazo niba rekamereka uregere urabona nkingi bombe indirimbo twa bombe urayizi ndayibona irandirimbo nkaho kuna abantu baturusha ubwenge sometime irandirimbo yanditseho DJ Philipita DJ Renzo featuring Aimé Bruston Mhm. Sibyo? Bivuga ngo izina ri principal imwe aho nyine ubwo ni Philipita. Kandi ni ya Hari ndi ni ya Philipita ndirimbo. Hari indirimbo ya Renzo yitwa Akuka. Eh. Ya ndirimbo ntuza Philipita nta gitera afitemo. Ariko uzayumve neza. Fatina te na ndindindi. Arakantu nyine kazamo ka Philipita irangira. Eh. Indirimbo yari ya Renzo ariko kuko Philipita ari we kuko irandimbo bana ya uploadinga kuri cano yagiye kuri ntuza kuri cano ya ntuza e Philipita ubwo urumva ni ndiri kuri bwa gatabo ska indirimbo ari wishije si taxi ngo ishindirimbo wishije za location iki kibiri kira kito ariko kongwe ni ugomba kubanza ko feeling wese feeling ngani aho baje gutandukana na semezi ko bigeze no kuba sisaga bashwanye wego nkwigishije gucuranga urukumva rwo kumenya ukanda Q urukumva imwabe inzo saga zarabaye murazizi zarabaye kabisa urukumva ni ishamba iryo ryose ni ishamba ririmo rero jolite none ngo ni ishamba ngo ari gufata miliyoni n'igice muri nuza muri ngo green lounge bari green lounge ubwo Renzo ari he Renzo yarabuze nyine baranakuzimya baraba niga bakakuburisha ase umuntu akuburisha gute Itazi iyo rya kangire ari iyo utazi kuba wa control ikintu cyawe ngo wa muntu umwereke ko ibintu ari gukora ari kurushwa n'ubusa uwo ubwo ukomeza ukora ubwo ukamwereka ko utamufite wapfa umuntu nagare ukamarega kuri wowe tujye tuba honest man sibyo ubuse nje nemere ngo nje kuba imandwa runaka kugira ngo mbe njewe ego Gute. Ne afazai nange naba nka durize. Hayi nka njye kuri TikTok buri munsi. Bikarangira. Nitwa DJ Starboy. Ukabimenya nyine ka DJ Star. Bro, wowe uragenda ugacura. Reka nkwere ko fata Philipita, sibyo? Ufate gatirwe kujya kure. Fata no mpeti ino, DJ Ino. Sinzi niwe munsi. Uno mpeti na wasigaye muri dream team hari. Mpeti ukiri muto byatari. Nta zina nyine nta si ushobora gusanga hari abamwumvishe bwa mbere muvuze sibyo. Yego. Cyangwa reka tuvuge wenduzwe ariko aha cyangwa reka nkwereke ikintu urundi rugero. Uruka kompetisiyo zigeze kubaho zaba DJ kwa Kenisi. Eh kuri TV One. Ngo bagiye gutse. Iya mbere yatsinzwe na Derex. Dilex DJ oya menye ari black and white hagati ya black na Dilex ngo barabaha akazi ngo za TV1 ubari hezi isa tuvugana Dilex uramwumva yacurangiye Nyamirambo bari muri nofu bari muri nofu barara bakubitana na video bugacye ora Dilex ntegeze kuba ho uza we sinzo banza sigaye ngo delivering inuzi ngurube brakaze akamodoka ye ndakurundira cyo fata Didi Man Urumva Didi Man acuranga akora muri Kenya yaje afite umu DJ bitaga Ashirumatic Nese ari Ashirumatic naruza na Didi Man bari bafite team yitwa ngo nabongo ni Dope DJs Dope D Entertainment ibintu nk'ibyo kandi hari labels yitwa Dope D y'abanyakenya Dope D Entertainment ako nje ndibaza kubera iki niba aka Ashirumatic arazi gucuranga eh uramutipara yararenze simuheruka naramubuze ariko si umuzi ku isi bose aha Philipita yarakuranye na Renzo atsudikana na Ashirumatic Ashirumatic aba rekoye Didi Man aravuga ati hano ngomba kwirwanaho nk'umugabo Didi Man aba yikomereje ubunyamakuru ngo ni umunyamakuru akaba n'umudj akibera n'umudj undi mutipe wese ukomezanya na Philipita nabonaga ku isibo kera
Uwe ngu ni waksisi. Waksi. Hawe ni waksisi. Si. Waksisi nyambo na shoze. Sibyo. Ubu ngu. Uno subu. Nubu barachari kunga hari. Sumu tukwa zibyo umasa hari. Sumu tukwa zibyo. Nubu bje sitar. Hibari. Shono ngu zangibyo matari bja Filipita. Hari bja waksi. Asha ne bja Filipita. Kakona ya mashu. Shono ngu zangari bja waksi. Yara bishi zona za brandi. Se si mukwa hanyine aza bira bibora umwana byariye zuko uziko kera washaka gusanga umuntu umutize imashini akagenda gukubita irastika kada tari so kuza kayo murase ariko yajya akabazi neza kufita imashini nziza ariko irastika akayishyiraho itegeko itegeko byabakari mu itegeko eh ariko yerenzo afasha shurumatika shurumatika yo mukaraze kwisibo mukaze kwisibo isa aho bundare ashimatike yagiye cyase nzadusiga yawe eh kandi heko nyigira nimero ye ashimatike aracyabaho ubu nawe baramure ku yubutayari kimu kimageze hera dije kimu wera wigije Brianne ari muri nofuru nawe ari muri nofuru ari muri nofuru bari gukesha barimo gukeye cyane gucurangira mu byumba babaze ko ibyo baragira cyane basaga bigira mu hari mu mavide n'ibiki sibyo use man wendikize nuko bari bwabaye bwinshi man hari abantu bakagombye kuba batunzwe na kariyeri zabo ariko hari abandi babivangamije inyore bakaza bakabi kuko azanye n'umukire runaka aragenda mwumvisha uburyo agomba kuguzana abakiriya kumvika nyine ntago none abakire biki gihe ntago yageje gucuruza umuziki ashaka gucuruza umudije ariko niko bisigaye bigenda wewe udafite igihe ufite umudije ufite audience y'abantu cyangwa se ufite izina ngo ni ukurura abantu kunjurangira nka birwa se byo bimaze iki afasanye ni wabyihorera ese ubwo abantu niba bashaka kwirebera ni DJ Sonia urumva Sonia ni umuhanga ino ariko njewe niba abantu bashaka kwirebera DJ Filipita niba yazanye na Shiro ari ubanza gucuranga Filipita agacuranga nyuma Filipita akazi kuvugira kuri mikorofone wenda kurusha nuza ibyo niyo si duwo nyine no kuririmba ntabyo azi nibyo urumva harya bari bro niba mugiye Brianne ko avana amakambara kabisa turi niba rakabisa akikaragera yandaye ibyo bintu biye mutwaye ndaya kigira yagiye kuri regime yigiriye kuri regime umwana wo mubakire none se tugana ku musozo wumva hakorwa iki kugira ngo buri mudije cyangwa se buri umuntu witwa ko ari mu muganwa mukuru uyu munsi yahabwa agaciro nk'aka abandi bahabwa okay aba DJ bahabwa agaciro pe ariko ikintu cyo gukosora ni iki ngiki gihinduke muri industry ya DJing sibyo wende ubu ngubu basigara amashuri yo kujya kubyiga ibyigisho apana byo gushuka umwana w'umukobwa cyangwa gushuka umwana w'umuhungu ukamujyana iwawe ukagira murara aho umuhindukiza umuhindukiza nk'ari umugore wawe cyangwa umugabo wawe kugira ngo umufashe bro si ngombwa ngo mujye muri ibyo bintu byo kuryamana mu bitsina ngo bigende gutya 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 okay n'uburenganzira bwabo sinjye kuri njye ibyo ndumva bitagakwiye kujya ngo ushuke umuntu kugira ngo umugeze ku kindi kintu njyewe ndabwira abantu bategura ibitaramo ndabwira bakire bafite utubari sibyo man isa tuvugana izo za green lounge uri kumbwira sibyo izi za ubu bari bukomeye za zae ose ntuzubari bwagiye buza bukabura bugarindirwa n'utumu namazene ba DJ mupenzi niba baba bakeneye usigaye ufite utubari bwabo yego sibara urewe yari bashinga ibipango shaho bashinga ibipango bagahita bakita akabari wagasanga akabari kitwa ngo yero club nyine nara kandi nabonye hano Kacyiru ni mu nzu y'umuntu tu nese si ko tubari sigaye mbona ni inzu nyine irimo ibyumba nka bine bigahita bashyiramo kontwari bagahita besitaramo umuziki bakayirangi rero nahaye kwa mupenzi inferno hano za green lounge barafatishije ni byiza tumira umu DJ utitaye nubundi naza iyo ufite aba host washyizeho uwo mu host ni ugomba kukuzanira abo bakiriya ukeneye tumira umu DJ aza gucurangira ibintu bro ha ndi buri muntu azajya ataha yanyuzwe n'umuziki we mama erega buriya n'inzu kancurangira nka bano ba n'inzu nka ba Philip tabakancurangira ibintu numva neza
buriya uzi gukora ikintu harimo undi muntu wa ngaho mu gikorwa n'ubundi utegura icyo gitaramo niba hari abahanzi washyizemo runaka n'ubundi bagomba kuzaza hagomba kuzura ariko tuma abantu banezezwa n'ibyo wateguye batayonezerewe n'icyo wateguye nose njye ndi umudiji how comes njyewe ndi ndacuranga ni hyping nyine ibintu have vibes zose ndazikorera some wa mu musi wazaba hatubunda abo bana ari nabande bose hari wowe ngaremera ukavuga ngo abeye mu bigongo ngo mu bintu by'Imana ejo ngo reka ngo mugarukemo ngo ndari kusinzanwa inzoga reka reka tubaho honest sinzanwa inzoga tujye tubaho honest isa umwana umwana arabyuka sibyo ubundi kujya mu mana ni gutu ushaka kumbwira bwa mbere yabanze kuvuga ngo wabicumuriramo nyuma ajya kumva ngo nagasongera kunywa inzoga inzoga yazivuyeho urumva kandi abamuzi nawe ukuntu aho kugira ngo njye twishushanya imbere y'abantu ngo tugiye kubikorera iyo mu gikari ose we ntusenga se twese ntidusenga ose twese imana yanga abanyabyaze cyangwa yanga ibyaha yanga icyaha n'igisa nacyo none se icyo kibaye kinagucitse kikaboga kikagucika ugasaba imana imbabazi imana ni inyembabazi tujije ibintu tuzi imana irakubabarira kose bro ukora ibintu ahubwo uri gushaka gushuka abantu aho si ibyo wenda ko tutagishugika uwo uri gushaka kudushuka uyu muri akina filime nabonye hazamo n'ikimenyane ugasanga ngo wari umuhanzi ngo acuranga ngo hari n'uwo adacuranga ngo nabyo bibaho ngo muri karakazi kanyu nagiye numva ngo arabaza kamereka hari ama awadi yabaye yaba DJs nta hari nk'iyabanje sinzi niyo ka kampani yayiteguye batangamo n'imodoka ndori safari nduva yatanzemo imodoka bayihereza dani selekta dani zero kompetisiyo zateguwe abajaji bahari sibyo bro umuntu wakoze abajaji bahari tuvuge nje ndi umujaji kandi narakwigishije mfite ishuri kandi abanyeshuri banjye nibo barimo watwaye ririya rushanwa ry'imodoka ni nawe watwaye irushanwa rya mitsingi amabiti abajaji bari babandi n'ubundi niko byagenze basharifu tubanye scratch academy se bose badani se abanyeshuri ba scratch bize bikarangira barenzo bakabasunika bimwe biranga atwaye mitsingi amabiti bro wenda ndaguha urugero nkarenza ubundi nk'iyi mitsingi amabiti ntiyari akwiye kuyijyamo ariko ubundi abantu baranamunenze bavuga ati ariko DJ Renzo kuko ni umuntu akwiye gusa to be honest ntabwo ari umuntu wari ukwiye kujya guhangana yabaye wa gatatu ibaze we urikumva levo yose ajyaho yabaye wa gatatu yagaragajemo n'umuntu kandi n'abantu babikurikiranye ari ibintu noneho reka mbere rero no kugira nabivuge bavuze yuko mu by'ukuri ibintu yacuranze nuza yacuranze birusha mani ngo yacuranze ngo byabajya bakora ngo by'amabiti washanga biti imwe mu ndirimbo nka mirongo ingahe mu mukumirwa ibyo byari byiza yarabikoze n'umuhanga ariko ntabwo ari umuntu wari ukwiye kwifata muhinga ajye muri mitsingi amabiti ajye guhangana na darasi kavori banudroti harimo n'abari barimo ntanazi ngo ni ba montana ni ba montage niba ari ibiki n'ibiki byose abavubuka bari aho abantu ntibiteguriye sho ari igisenyi yabatsindiye mitsingi amabiti hari harimo kizi biti ibaze kavori bwa mbere mitsingi amabiti yatsinzwe na rugamba utazi no gufata feda ya kontorora cya play rugamba utanakicomekera ibyuma niko kuri ntibabifate nabi sibyo rugamba ararema asunikwa na jurus aba muri dream team gute yatsinze kavori musanze kandi kavori ari umuhanga ibyo tubireke kavori avuyemo ubwo yari amaze kumenya kata kandi n'umunyeshuri wo muri scratch nanone nabwo araje akubise ba darasi arayiwegukanye ya kabiri usiwe brand ambassador mitsingize ase ikibazo njya nibaza wowe nuvuza ku kantu neza ushaka kugira ngo nsagakomoze wenda ababizi bazadufashe wenda muri komantari badusobanurire ntibajya bakora n'ako kantu kugira ngo bamenye ko umuntu niba azi gukoresha ikintu azi no kukesitara barahari umuntu ubuse ndaguha urugero Brian fata leni sinzi niba urumva leni ni player bacurangiraho iba iri ukwayo
deck imwe kwayo indu kwayo mixer nayo biru kwayo n'imigozi byose ugacomora njya nyibona kimeze nk'ibintu uza gufata fata naburuye sinamo ndu mentioning aho ariko barahari benshi wabihezwa ngati comekere A to Z urangize usenye ari umudije utazi no kuba yafata amashusho nga connect kuri tele kuri HD kurakura no ma screen aya nibyo ariko nuzi kandi barakandi ngo barashaka kujya gukora ku ma televiziyo oya ngiraho ngo hari n'abatazi kwestara muzera nibyo za serato batazi kubyesa njewe nagiye mu kiganiro kuri flash urabizi nino hakenshi mbandi zote mu kiganiro none umupeti wari ugiye mu kiganiro mu televiziyo nge nimvuye muri radio ngiye kwitahira saa 9 hari ikiganiro cyitwa flash mix cyo kiri kujyamo umupeti ngo n'icomekere nzo ngucomekere mayi ni alpha w'umwohereje yararwa icyo gihe alpha ndagira ngucomekere se ntabwo urahubwa ikiganiro ngo kiratangira se kintu zikozwe n'igice ngo birakora ngo byananiye ntumbwire n'iki sakune niye se mwana wallahi nsanga nta kintu kimwe gicometse kandi ni umudije kandi arimo kujya kureba abakekaga mu makazi agashaka abantu bazarya imbaraga z'abandi ese n'ubyumva wowe nusubwo niba uri umudije menya kubuzi kubyicomekera menya kubuzi ku nyine set A to Z gucana amashyi wabona nyine batazi no kwicana arabyuka guze laptop ati ngiye nabaye DJ runaka bite birangira ibana ahubwo ajanje no gusanga no mukaza ati matachi ntugire mini nayo mujimbwe ati ejo atazajyana akavuga ngo wenda runaka ari mani bibi fata kira curanga ah baba shobuje ahita kubaza ati sinoneho byagenze gute uyu munsi azana nyine umupampu ugomba kubyestara asiga byaka yari ibyo bintu nibicike bro nibicike nuko dukodesha DJ gukodesha nuko n'ucomeka ubwo rero ubwo ni aba DJ babiri ubwo hari DJ uzajya uje gucomeka hari DJ wizina uzajyuza yego aba sindi simpari stabo ibyo byose ibyo uvuze birumvikana nyeka ko buriya message buriya wibwiye abantu batandukanye cyane ko buriya n'aba bagomba kuyumva nabo iyo bamaze kubacengera mu matwi sinzi wenda ushaka kubenda wabwira abantu wenda ibyo uhugiye mu cyangwa se wenda aho uri gukora muri iyi minsi kugira ngo bajye baza no kugusura kugira ngo nawe bazajye kuba kumva abandi batazakunyuzamo ijisho njye ariko barabizi barabizi yego sindi kuri standard yo kuvuga ngo izina riri hejuru ariko imicurangire ye iri hejuru kandi niryo zina ririmo rirazamuka yego se niba nsigaye nsanga ngasanga barabizi harabura iki ariko wabona nawe uri nyine yewe aho gukorera nyine aho gukorera aho ni henshi arari ntago aho ndi kwa mbere n'ubugero aho ndi kwa kane sinshobora kwa gatanu aho ndi kwa gatanu sinshobora kwa gatandatu biterwa bagukurikire ku zimbuga nkoranyambaga zawe ni ibisanzwe ni DJ Starboy 250 Instagram se Facebook ndagira ikoresha ariko ndumva nyigira Facebook irakora mwana ariko nayo ni DJ Starboy imoto aho ubundi wajya nitwa imoto gusa moto biterwa na mahitamo Instagram ni DJ Starboy 250 Facebook TikTok yo nayo ngira we nago rya inkoko se sabira ni bya Desire bya Drizzy Starboy ko mushimire kandi wakoze cyane namwe mwakoze kandi cyane thank you